ariko simana kuko ubuzima bundi umuntu wabayemo ni ukuzunguza agatara nako katagenda nirwa nicaye ahangana n'abakiriya ndi kubona bisa amaherezo y'ibintu kuko ntayaye reba n'abandi bakobwa bose ukuntu batambuka basa neza reba ashobora ukuntu ateye neza yambaye neza kongera nukirwa nicirwa n'izuba no kuri uyu muhanda gusa kuko mani ibi bintu umuntu azabibamo kugeza ryari ako sishobora n'iki ndababarira ibintu ryawe nkumva iki urambabaje reba ukuntu uciyemo umuryango kabiri urumva udafite ikimwaro sheri basi kamubwira ndakumviza n'umutima wanjye ndakwinginze mbabarira ibintu bibaye ni mama wabiteye we nta bwenge ugira no kuba wafata ntabwo utekereza urambabaje urambabaje ariko abantu bandangiritse none hafi ndimo no kubona ikintu mbwira Chris ni wowe bona basi reka mubwira tuza nyine mubwira sibyo ibintu bibaye ntabwo nzongera mama wawe nani ndimo kubura nanjye ndumva ari igisebo kubona basi mbonye ndyamanye na mama wawe birambabaje uransebeje mbere y'abantu bose ni uku nguku uransebeje Rana urambabaje Chris wowe nzi Rana ukifata ukaryamana na mama wanjye base nimba bishakaga biza tukabikora ariko ukareka kunsebya urigaragaje Rana urigaragaje imbere y'abantu bose imbere y'umuryango duciyemo kabiri use nakongera gukundana nawe nzi ko aryamanye na mama Rana ntabwo basi ramubwira ntabwo ibintu byose imipango yose twari dufite ntabwo bitihagarara no imagine kongera gukundana nawe nzi ko uryamanye na mama byanye iki kintu n'umuntu wari wese wacyumva na hanze agufata kutagira ubwenge udatekereza Rana twakoresheje agakingirizo ariko fashe kangaho wangigera uracyari kuvuga twari mu bisurushye uracyarimo kuvuga nta n'isoni ufite ndakwinginze basi urambabaje no mu buzima urambabaje Rana n'ujya urya nta n'ikindi kintu twakongera kuvugana Rana mbabarira ntukore iryo kosa akanya duhagaze ahangaha ntabwo amakosa agosorwa n'andi makosa ibaze mbwira ukuntu twakosora amakosa birakureho se ko waryamanye na mama birabikuraho ntabwo biri bubikoreho ariko nese uri kumbwira iki Chico, bitese are you okay? Meze neza? No. Habaye iki? Nuse kutari mu kazi wasohotse bimeze bite? Niba ntakimanyima ntakire simbizi. Ye nahagira. None se kutari mu kazi? I'm sorry. Sorry for what? Habaye iki? Unyihanganire nyine kuko
ubu ngubu ntabwo ibintu bimeze neza habe na gatoya. What do you mean? Kutishimye babaye iki? Ntabwo nyiri mu kazi. Nawe ntabwo bishoboka. Habaye iki se niye mpamvu yatumye uva mu kazi? Nyine nkuko natangiye mbikubwira nyine amusosora. Nyine ndakwihanganishije cyane pe. Nisi kuki ngiye wanyihanganisha ahubwo nijya kanyihanganisha. Sorry nyine nimba muri se habaye iki byaturutse kugira ngo utari mu kazi muri kano kanya. Mwana nakoze amakosa. Byumweru bitatu bishize inyana z'imbwa zaranshutse. Turangije dukora amakosa ngiye ntari nanabipanze. Baturikije deal y'utumiliyoni 5 bamereza no miliyoni 2 bambwira ko ibintu babikurikiranye neza ku kazi batazigira babimenya. Kubera ngiye nagiye gutanga raporo ntafite amakuru yose, ariko muri raporo natanze niho ikirego kiturega cyavuye, biza kugaragara ko izo miliyoni 5 zariwe kandi binagaragara ko izo 2 bazimpaye. Ubu ngubu mvuye ku kazi banyirukanye. I don't have any job anymore. My God. God, sibyo. Ntangane. Umuntu nyine burasa nabura sefasha. Uzabona nakandi. Gusa nyine ndakumva cyane. Ndakumva situation urimo ntabwo ikoroheye pe. Birambabaje cyane, numvaga byibutse tugiye gukorana. Nzajya nkubona na hafi yanjye buse kuko nzajya mba ndi mu kazi ngiye nyuta nahari bizagenda bite. Emeli ni kubera iki uri kumva ko kuba navuye ku kazi nawe nta kazi ugifite? Why? Bihuriye si byanjye n'ibyabo. Ngiye mfite akazi kubera ko swambwise ko Yesu ufite akazi waragahawe. Urabizi neza ko umuntu agomba kukugeza mu kazi ari njyewe. Aka kanya ndi kukubwira ko akazi kanjye ntako nyifite. None se wowe nanjye duhuriye hehe? Ngiye wambwiye ko akazi nakabonye. Right? Kuba bakwirukana nkajya mu kazi. Emeli Sinzi niba n'ikibazo kirimo aho ngaho. That's why nakubwiye I'm sorry. Excuse me. Remember, John promises. Wibuke ibitabo byose ndatanze kubera kano kazi. Iyo mikino ntuyizanye. Ndimo ndabyumva n'abatanze. That's why natangiye nkubwira I'm sorry. Jesus Christ. Okay. Rami. Ndabizi ko nkoze amakosa kandi atababarirwa. Ariko basi bitewe n'urukundo umwunda nari nzi ko nkunda. Bitewe n'impango dufite. Hano siko mvuraga ameze biri ngo dukore uko. Geza ngaho ugenda ushaka undi muntu muko cyangwa ugenda ujya gukorana na mama wahisemo kuko ubu kuko narakwimye ku buryo ujya kuryamana na mama. Narakwimye urasabye ndakwima kubera iki wabikoze kuri wakuroze. Sinzi ikibazo. Oya wigenda ndakwinginze nyumva ibintu bibaye ntabwo bizongera. Mvuga iki urajya kuvuga mbase mubwire mama wawe yansabye yuko ibyo bintu mbona nimusuzugura ashobora no kukunyima cyangwa akanazaduha umugisha, ariko mbonye yuko byose byabaye n'ubundi byose ari kimwe n'ubundi giye kukubura. Ubu niwe mugisha ugiye kubona. Ni mama wawe. Ni umugisha ubonye. Niwe mugisha utahire. Ugenda ukorane nawe ukwe. Sibyo? Ibyo byose twapangaga ugenda ubikorane nawe. Ntabwo bya ndumva nanjye ubwanye bindinze. None ndakwinginze. Ndakura! Uri kumfata ndakura! Ongeye kubura. None se ufite? Ubona umva basi mubwire bwanyu. Ongeye kumfata. Okay, kamubwire bwanyu. Basi wenda igende wicare ubitekerezeho. Ubona yuko urukundo rwanjye nawe wenda ari rwo rwa mbere. Ndarahira izina ry'Imana isumba byose. Ndarahiye kuri mama. Ntabwo nshobora kongera gukora ikosa nakoze. Ubonye nakoze. Ntabwo nshobora kongera. Ndakwinginze. Ndabizi ko muri aka kanya ufite agahinda, ntabwo urimo gutekereza neza. Rero ndakwinginze. Ndakwinginze. Zankomerekeje gusa. Igikomere kitazabasha kuva mu mutima wanjye. Urambabaje. Nanze gusuzugura mabukwe. Niba nanze gusuzugura nagira ngo ndakwinginze. Wamwubashye genda mukorane byose. Urampemukiye no mu buzima. Ntabwo nzi ko udatekereza mu mutwe wawe. Ntabwo nari mbisi ko udatekereza.
kuri uru rwego mama bose tabe yaza kuba ari undi muntu ariko atari mama ako uransuzuguje mu bantu bose unejeje agaciro hano ubwo byakunda angegera we gusa Chenko, iyo mukino ntabwo nyishaka. Okay. Nta n'impamvu yo kuvugana nawe. Bose sahari ndagenda mvugane nawe. Gusa nyine sorry for your loss, sibyo? Ubwo akazi kawe uzabona n'akandi. I don't know how. Ariko si ugiye kugenda ubwire boss like urimo no kunyereza amasaha arimo aranamfata ubuse nanjye nibarirukana. Kujya kuba ikigoryi imbere y'ura mu boss. Urabizi neza ko gahunda yanjye nawe nta kintu ayizo. Urabizi neza diro twari gukora kari gihe wari kugushyira mu kazi twabanje gukuramo undi muntu. Hanje gukuramo undi muntu mu kazi kise kandi ubona nta kazi nyifite. No. Ese ukumva ubuje ugiye kuja rwari imiro. Reka nizere ko oya, reka nizere kuri kumbeshya. Reka nizere ko oya ntabwo byashoboka. Ntabwo ugeze ubwira boss wawe ko hari umukozi mushyashya. Mubwire. Jesus. Ese kuki wirengagiza diro twari gukora? Nagombaga gukuramo undi muntu nkakuza nawe. Chenko kumbere yimbwa ndabigenza nde? Ni byose twakoranye njye nawe. I'm sorry. Chenko, wandebeye ubwambure. Remember that. Kugira ngo ngire muri kano kazi. Nditambo natanze nawe urakizi. Ariko urabyibuka neza ko nanjye atari njyewe. Ntabwo ari njyewe wikuye ku kazi k'ibihumbi 500 ntabwo ari njyewe ibyo bintu byose. Ariko ibyo ntabwo byandebaga. Wakanabwira umukire wawe ko hari umukozi mucyo agiye kuza mu kazi. Ntabyo namubwiye Merenge. Kubera ko uburyo twari kubikora ntabwo byari ikigoryi. Mwana yisinisha urumanda sazi ndasaze. Kiko. Urakinsubiza. Uransubiza ibyanjye. Semeri tutabeshye nyine umva ushaka iki? Icyo ushaka ni iki? Wanyambuye icyubahiro cyanjye. Uransubiza icyubahiro cyanjye Chenko. Urabizi ko naryamanye nawe ndisugi. Cyo urakizi. Chenko. Aka kazi nari nkababaye. Yabaruzi ibyo nacagamo. Chenko, nanzi ko ariko mbonye amahirwe yo gukora nkajya gutunga mama. Emery, I'm so sorry. Sorry for yourself. Nagerageje gukora uko nshoboye kose. Nanjye kano kazi nari nkakimwe. Hari byinshi kari kamfasha. Ntabwo ari njyewe wishimiye kubura akazi Emery. Ntabwo ari nanjye wishimiye kubura akazi kawe kubera n'ibyo bitambo byose kwagusaba. I really know. Ariko nanjye ntabwo ari njyewe. Chenko, uramemukiye. Icyizere cyanjye naguhaye. Ninza kubona nabikoze n'umuhungu nkundana nawe. Mbuze byose. Nuko urakoze. Emery, I'm sorry. Mbere y'imbwa kumbwa zose nahuye nazo. I'm sorry. Chenko, ibintu uzabyicuza. I'm sorry. Ibintu uzabyicuza. Imboga zahageze nziza kandi ziryoshye. Uze muhaye ni make n'ijere ryonyine. Abana ibikorwa byo muri uyu mujyi kuntu ari ibicucura. Urabona kuntu ntere imboga hasi. Mama mubona mwariye nkahazi mpereza uruboga rwanjye aha ngaha. Mama mbabarira. Urimo kurira? Ni ikihe kibazo ufite? Reba hano ubwire ikibazo ufite. Mama mbabare ko imari yawe nyangirije. Ataye umutwe. Mbabare. None se wabaye?
ufite ibibazo byinshi. Umukobwa mwiza nkaho kumubona ari kurira, ubona uri umusirimu. Hano bidasanzwe. Mama, kumbona ndi gusa. Ushobora kuba umbona ukagira ngo narahiriwe cyangwa nagezeyo. Ariko umutima wanjye urabuze. Kandi kubona usa neza. Wambaye akanzu keza, uri umusirimu. Bakubwira ko ibyo byose nta kintu kivuze muri kano kanya. Reka ndeke gutera ibibazo byanjye, ndeke kubigutura. Ngira yewe dore naritse imari yanjye aha ngaha kugira ngo uvugishe, gusa urumva ngewe birambabasha kubona umeze gutyo. Kandi uri umukobwa musirimu, reba n'iyo misatsi yawe ukuntu uri kurira umukobwa musirimu gutyo. Ngira wenda rega ari inama nakugira. Mama, uko undeba uku nguku, ukubona nsa gutya neza, nambaye neza, nta cyubahiro nyifite. Icyo nafatwa nk'agaciro kuri jyewe namaze kugitakaza. Niko gahinda ubona mfite. Nawe neza reka ntabwo ndi gusobanukirwa. Cyubahiro kandi ko ntugifite. Mumbye byose muri kano kanya. Nari ngeze mu gihe numva ko ngiye gukora nkavunikira umuryango wanjye, nkavuza mama. Niteguye kubona akazi keza pe, kugira ngo nanjye mpindure ubuzima abanjye. Ariko byose birangiye mu kanya nk'ako guhumbya. Nizeye umuntu nzi ngazangiza ku nzozi zanjye zo kubona akazi. Umuntu nizeye niwe unengukiye muri kano kanya. Natanze ikintu nifite cy'agaciro kuri jyewe. Wari kumpa akazi, natanze igitambo. Undi se wishe umuntu. Birenze no kubona kuri njyewe bitewe n'icyubahiro cyanjye numvaga mfite. Nemeye kuryamana n'uwari kumukoresha wanjye kugira ngo mbone akazi. Si impamvu uri kumva ufite ubwoba nuko ari ubwa mbere. None se ayi nuko numenyera bizakunda. tuzabikorera hehe? Ntabwo ari kera noneho, just now. Mu biro hano nta wundi muntu ujya winjira hano mu biro byanjye. N'umuntu ugiye kwinjira abanza akampamagara. Tuzabikoresha ejo, ndagusezeranya. Urashaka kubura kano kazi ariko? Ntabwo nakabura. Ese ibaza hari hagize n'umuntu tukingura agasanga hari aho uri bujye kubizana se wabyibagiriwe ku buryo urinda kubyimuka ukabishyira hejuru? Ndacyafite ubwoba nyine. So what if ejo ugarutse ugasanga se n'ubundi still nanjye ibyo nagushakiraga byararangiye? Ariko nyine wowe amahirwe gusa ejo nzaba nabyiteguye. Mbabarira urimo uransetsa umeze nkaho udakeneye kano kazi. uzi se navuye no mu rugo nakarabye. It's okay. Natangaza kugaruka nimugoroba. It's okay. Nakarabye. Byo gukaraba nabi. Okay. Ufunguye ikote ryawe? Kabanya ubwoba se kamwe ukuntu ugenda.
Wiki? iki wenda reka mvuge ko ikintu cyatari ikibazo. Ikibabaje kurushaho kirimo kirananshengura umutima muri kano kanya. Namuhaye ubusugi bwanjye. Tutanakundana. Nicyo gitambo gikomeye natanze no muri kano kanya ndimo ndicuza. Ndumva isi yandangiriye, ndumva ngiye gusara. Yesu we, umukobwa mwiza nkawe. Ntabwo kubonye rwose mbona umukobwa mwiza usa neza. Rwose unezerewe ntabwo umeze nkanjye aha ngaho urigawe n'utudodo rwanjye dore twabuze abaki. Ko biri wenda wowe ufite bike ucuruza ukagira amahoro y'umutima. Kabisangira n'abawe wishimye. Yesu. Yaba nanjye nimba y'ubwo buzima nishimye. Ariko muri kano kanya nagahinda gusa. Nisuko buriya busika abakobwa bose muri uyu mujyano kwa bameze. Mama reka ndebe gutura ibibazo byanjye. Oya disi ndakumva. None se uwo reka ngore kujya kwicuriza. Oya banza umbwire. None se uwo muntu byagenze bite? Ngo yahise nyine yanga kuguha akazi burundu birarangira. Akazi nakabuze. Mfashana rero mubwire rero icara tuganireho gato. Byarangiye akazi nkabuze. Byarangiye akazi nkabuze. Umva rero mubwire. wari kukamana bamwirukanye ubu nahantu hamwe mfite ho kujya cyane nizeye wikuye barigana gusa wiheba ngiye biragenda gute kandi ubona nanjye ubuzima mbaye umva mubwire sibyo rwose uri umukobwa mwiza pe urasa neza wenda byabayeho ariko ntibizasubire ngiye mugiye inama nk'umuntu w'indushyi byabayeho nawe n'ubuzima bungoye ariko ntago nigeze ngira ute nawe ntago ubwamure bwanjye mpamvu ubona nambaye gutya mura nyine nirwa kuri izuba yo kuri uyu muhanda nzunguza utuboga twanjye nabona icyo kurarira nyine nkaryama ngashima Imana ariko sinjya njyamana n'abantu ngo bamwe amafaranga bikwigora humura mbonye isomo ntago nakubye rwose ntuzongere ugenda wicare mu nzu witurize nujya ubona n'icyo gihumbi cyawe ushima Imana ubundi wirire wiryamire mama urakoze